mushuti amakuru se Kinywanya. Bimeze neza nta kibazo. None se Kinywanya ko mbona watanya watutubikanye kandi ziko nta mpamvu nimwe yatuma uvi wanyu uretse kuvumba none huragarukiraye. None hagaceri ugiye kukavumba hehe? Na makuru ufite se ko kwa Masudi hari agaceri. Ariko rero umwana nawe ikizeye baze kukigutakariza uziko burya nasanze tutari he. Narinzi yuko uziko mu bisanzwe utajya gucaho utandabuye ngo tujye kwirira agaceri none warurenze mu rugo ubu noneho ubu nari kubaho gute? Ahe naho najyana nawe banze ujye koga. Ase muvandi urarebye ubona nsa nabi. None se muvandi nuko utangiye kumbwira mbere yuko zo gutora agasura se wowe najyaga kukureba tujye kuvumba agaceri bakubaza uko usa. Aze gutora agasura rero none na wibagiwe ko nimugoroba bajyaga guhiga icyarire sha. Wagira ngo nagira ngo tujyane twese tujye gushyira agaceri imbere y'imbavu. Ahe banza wirebe kuna usa ariko urabona najyana nawe. Ahe nawe ugenda ukaryebe ko waredu. Ariko nanjye rero nungutse igitekerezo kanze nkwere. Ariko se ubundi nigiraga make urabona nasa neza ubu nacaho noneho nagenda kurya agaceri kwa Masudi. Mumeze gute se sha muvandi? Meze neza nuko mu nda meze neza wo cyane. Ariko urebye nta kibazo. Imana ishimwe ko wanageze hano ngaha. Ariko icyitonderwa hano ntabwo twaje kurya twaje mu kirori cy'umuhungu wanjye warangije amashuri. Nakurya se nimba se tutari bwaryano turakora iki? Papa hano ngaha nabivuze haraza abantu baje kuvoma. Mugabo twaba tukugira inama kuko uziko batangiye ubu agaceri bakamaze. Ndabona na cya kiginga ariho kiri. Papa dore n'abandi bavumbye baracyaza. Mwiriwe. Mwire. nawe se wahageze muvandi? Nanjye nahageze. Habaye iki se? Hano se si murimo nama y'ubukwe? Yashize none hano ndi akubye ko habaye ubukwe. Papa sibyo nakubwiye dore nakira kanwa nk'ikivumba. Ase sha ninda wakwiboya hangaha. Ayoboye n'inda yanjye none se urabona njye nashonje twese turashonje tujye tubyemera. Numvishije bivugisha ngo nta bintu ngo biryo ngo bihari kandi ari inama y'ubukwe nakuni inama y'ubukwe yaba ngo haburemo igikoresho iryo ni ikosa ritashoboka. Reka hano ngaha ntago habaye inama y'ubukwe. Hano ngaha n'umwana warangije amashuri bari baje mu kirori iki. Ntabyo narinze. Rero ndabakiriye hano ngaha tugiye gutangira ikirori cy'umuhungu wacu. Dore asoje igihembwe neza nta muntu umunyuzuye nta kintu abuze nta gikoresho abuze ku ishuri. Gira vuba shazura abantu barashonje gira uturengere tugira icyo twegereza imbere. Niba ukeka ko waje uje muri restaurant wibeshye. None se musaza nakumiwa ndepana hano hari agatuwarete ko numva nakoze. Hariya nyine uzenguruke urahita uhabona. Sawa murakoze. Sena nanjye ndaje gakeya kambajyana inyuma. Harimo n'umwini. Umva se mwana utacura. Uri wanansize. Iki giti gikonyo. Icyo kintu uracyumvise? Ndacyumvise. Wagiye. I want problems always. Beg. Papa reba ibyabaye. Papa reba ibintu byabaye.
izi ni za mbeba zari bamwimbe kuno nguko. papa uzi ko zari handi hariho umuti mwinshi w'imbeba. Amanga data musigaye mutegera n'imbeba mu gipangu. Ubu ni za mbeba zari n'umwembe kuno. Ariko mana yanjye umuti nari nashyizeho ni umwe wica imbeba bitanatatse zifite amerwe. Ibaze ko zari hamwe hari umuti mwinshi wazo. Ku mana yanjye ariko uno muti ushobora kuba ururyoshye zitanasange. Amanga data muzi ko ari dutwara y'umwembe. Amahamwe inama nakugira rero yakagabo nuko wataha ukajya gupfira iwanyu. Hoya ntago ari we wenyine nanjye twari turi kumwe. Bibabera isomo kurya ibyo mubonye byose. Mbega abagabo bambabaje we. Abarozi nimugira konje mwifate muroga abantu ku kirori cy'umwana wanyu. Ahe n'ubundi twamaze gupfa reka nze nkwereke. Ahe n'ubundi inzara yari inyishe reka nze nkarye nze gupfira rimwe.